ijuru babibonye batangazwa cyane cyane nko kuri kino gitero cya kabiri baravuze ngo amavi mwayagize ibipfukamiro, ngo mu museke musangira amajwi n'inyoni, ngo ariko iyo Mana ikumva urusaku. Uko niko abantu benshi bameze, barasenga, bararirimba, ariko n'ubundi Imana ikumva urusaku. Turabasuhuje cyane inshuti bakunzi ba G Brothers TV. Uyu munsi dufite umugisha udasanzwe wo guterana na mwene data Jire. Ndamuvuze ariko turaza kumereza umwanya yivuge. Ni umunezero udasanzwe kubana nawe. Nk'uko rero twagiye tubibabwira, biri no mu ntego ya TV yacu, harimo kuzana impano zigiye zitandukanye ziramya Imana mu buryo bw'indirimbo, ndetse n'abavugabutumwa n'abantu benshi bafite impano zigiye zitandukanye ariko ziri mu murongo w'ivugabutumwa ryiza rya Yesu Kristo. Uyu munsi rero turi kumwe na Jire. Ngira ngo muramubona imbere ya screen zanyu. Uyu munsi turi buganire nawe ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ariko kandi turaza no kubaririmbira. Jire, tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Mwatangira mwibwira abadukurikiye. Murakoze. Amazina ni Ndayisenga Jire. Yego. Urubatse, uri ingaragu? Hanyuma kugeza ubu ngubu ndacyari ingaragu, ariko iri mu nzira. Biri mu nzira, nibyo koko nk'uko abivuze. Nge hari uko dusanzwe tuziranye, biri mu nzira koko. Ndetse turaza kubahana nimero ziwe munamutera inkunga, afite umushinga w'ubukwe ari gutegura, nubwo mbimuvugiye nawe araza kubikomozaho gatoya, ariko turaza kubahereza nimero ziwe, abafite uburyo bashobora kumuteramo inkunga bamutera inkunga rwose kugira ngo tumushyigikire. Hanyuma rero tujye gutangira ikiganiro cyacu dushima Imana kugira ngo ibyo tuvuga byose n'ibyo dukora bibe ibyo guhesha Imana icyubahiro. Reka dusenge Imana mu magambo make ubundi dukomeze. Uwiteka Mana yacu, Mana yo kwiringirwa kandi Mana yo kwizerwa, imbere yawe niho turi nyagora ku ngoma, duciye bugufi cyane kugira ngo ushyirwe hejuru. Mwami Imana, turakwinginze ngo weze imitima yacu aho tutakunejeje uko bikwiriye Nyagasani. Uyu mwanya rero tugiye gufata akanya ko kuba imbere yawe tuganira na mwene data. Turakwinginze ngo iki kiganiro kiyobore, kandi Mwami turakwinginze ngo abacyumva kigire aho kibakura n'aho kibageza nyagora ku ngoma, kigire umuntu umwe dushobora kuba tuzi cyangwa tutazi, kibera inspiration ku buryo Mwami hari icyo byubaka muri we kugira ngo arusheho kugukorera birushijeho. Ngo bana natwe utuyobore muri byose, mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye, amen. Amen. Yego, nk'uko mubibona rero ntabwo duhari gusa, hari igikoresho afite imbere ye. Hanyuma turabanza tumubaze: Jire, ukora iki ubusanzwe mu murimo w'Imana? Uri umuvugabutumwa mu kubwiriza, cyangwa se uri umucuranzi, cyangwa se uri umuririmbyi? Uratubwira. Murakoze cyane. Mu busanzwe ubundi nkora umurimo w'ubucuranzi. Yego. Ndetse n'uburirimbyi. No kuririmba. Yego. Reka rero tutabicishije amatsiko, Jire abanza turirimbire indirimbo imwe, hanyuma turaza kugaruka tuganira no ku bindi. Ikaze. Ngaho nimunyegere zishako ndirimbe, neberu ninanga ncurange, nicarenganirire abamaramaje inzira, mfite amakuru anezeza imitima. Haleluya. Nicarenganirire abamaramaje inzira, mfite amakuru anezeza imitima. Naho nashyingurwa mu rugabano rwa gakondo yanjye, zandiko nanditse zizaba umunyu w'umumaro. Hoya hoya muramenye, nimugatari ingeso. Mu Banyamahanga, kuko ni kizira. Oya, muramenye nimugatari ingeso mu banyamahanga, kuko ni kizira. Naho nashyingurwa mu rugabano rwa gakondo yanjye, zandiko nanditse zizaba umunyu w'umumaro. Hoya, hoya, muramenye nimugatari ingeso mu banyamahanga, kuko ni kizira. Oya, muramenye nimugatari ingeso mu banyamahanga, kuko ni kizira. Nimusenye za Bayari, nibwo muzemerwa. Muzenguruke cya gicaniro cyo kwizera. Nubwo inzira ari inzitane, abagenzi ntiborohewe, bikaba bigoye imbaga kumenya ibanga ry'akarago, haye, mfite amakuru y'ihumure. Haye, mfite amakuru y'ihumure. Amavi mwayagize ibipfukamiro, mu museke musangira amajwi n'inyoni, ariko iyo Mana ikumva urusaku. Mwegere ya ntebe, musobanuze ibikwiye, mutamba ibitambo bidafite umugayo, nibwo muzahinduka mu abagabo b'imbaraga zo guhamya iby'ubwami bwe, nibwo muzahinduka mu abagabo b'imbaraga zo guhamya iby'ubwami bwe. Amavi mwayagize ibipfukamiro, mu museke musangira amajwi n'inyoni, ariko iyo Mana ikumva urusaku. Mwegere ya ntebe, musobanuze ibikwiye, mutamba ibitambo bidafite umugayo, nibwo muzahinduka mu abagabo b'imbaraga zo guhamya iby'ubwami bwe, nibwo muzahinduka mu abagabo b'imbaraga zo guhamya iby'ubwami bwe. Nimusenye za Bayari, nibwo muzemerwa. Muzenguruke cya gicaniro cyo kwizera. Nubwo inzira ari inzitane, abagenzi ntiborohewe, bikaba bigoye imbaga kumenya ibanga ry'akarago, aye, mfite amakuru y'ihumure. Aye, mfite amakuru y'ihumure. Aye, mfite amakuru y'ihumure. Imana ishimwe cyane. Aturirimbiye indirimbo nziza cyane irimo ubutumwa bukomeye, ngo nimusenye za Bayari nibwo muzemerwa. Gira ikintu uvuga kuri iyi ndirimbo gatoya. Murakoze cyane. Ino ndirimbo, ku muntu uyumva cyangwa se ku muntu uyitekerezaho, irimo amagambo akomeye nk'uko mubanza kubivuga. Cyane cyane nko kuri kino gitero cya kabiri, baravuze ngo amavi mwayagize ibipfukamiro, ngo mu museke musangira amajwi n'inyoni, ngo ariko iyo Mana ikumva urusaku. Uko niko abantu benshi bameze, barasenga, bararirimba, ariko n'ubundi Imana ikumva urusaku. Ariko umwanditsi yatanze inama avuga ngo mwegere ya ntebe. Intebe yavugaga ni intebe y'Imana, ni intebe y'ubwami bwo mu ijuru. Mwegere ya ntebe, musobanuze ibikwiriye, hanyuma ngo mutambe ibitambo bidafite umugayo. Donc ibyo dukora byose, igitambo cyose dushobora guhereza Imana, tugitange ariko kidafite umugayo. Ngo nibwo muzahinduka mukaba abagabo b'imbaraga bo guhamya iby'ubwami bwayo. Hanyuma rero aravuga ngo nimusenye za Bayali, dusenye ibintu byose bituboshye, nibwo tuzemerwa, tuzenguruke igicaniro cyo kwizera. Yego, arakoze Murakoze. cyane. Mu by'ukuri indirimbo njye uyu mugoroba iramfashije. Ntekereza ko nawe hari isomo rikomeye wakuramo mu byo ukora byose. Ushobora kuba uri umuririmbyi, ushobora kuba uri umuvugabutumwa, ushobora kuba uri umucuranzi, ushobora kuba uri umukristo usanzwe. Ibyo ukora byose bikore ukiranuka, kugira ngo Imana nusenga, nuririmba, Imana itumve urusaku, ahubwo yumve gusenga kwawe. Jules rero, tugarutse mu buzima busanzwe, watangiye gucuranga ryari? Utangira gucuranga? Murakoze. Mu by'ukuri ntangira uyu mwuga w'ubucuranzi nawutangiye muri bibiri navuga na karindwi. 2007 niho natangiye kujya ndeba piyano, nkumva ndayikunze. Cyakora sinari bwamenye kuyicuranga, sinari bwanige kuyicuranga. Ariko nyirizina ubundi muri 2009, mu mpera za 2018, sorry, mu mpera za 2008 nibwo natangiye kujya niga gucuranga, ntangira kujya ncuranga gahoro gahoro. Yeah. Ni urugendo rukomeye. Umuntu ashobora kukubona ucuranga gutyo, wenda atabisobanukiwe, akagira ngo ni ibintu biba byoroshye, ariko kugira ngo ugere ku rwego ugezeho bisaba gukora cyane. Aba bacuranzi badukurikiye barabizi. Reka ngusabe gatoya ucuranga akantu gatoya, wenda utaririmba, ushatse, kugira ngo abantu bumve impano yawe. Hallelujah. Okay, muramwumva, mwumva amashyi menshi cyane kuri Jules. Yego, hanyuma dukomeje n'ikiganiro cyacu, Jules, ukoreraho umurimo w'Imana mu buzima busanzwe ukora iki? Nimba tutinjiye mu buzima bwawe buri privé cyane, ukorera he? Umuntu ugushaka yakubona gute, ushaka kukuvugisha? Kuko nzi neza yuko hari abantu bashobora kuba bakeneye kubona ubumenyi kuri iyo mpano yawe, bakaba bakuvugisha ukabafasha. Ukoreraho umurimo w'Imana, kandi abantu bagushaka bakubona gute? Murakoze. Mu busanzwe nkorera umurimo w'Imana muri paruwasi ya Kamembe. Ndavuga muri ADEPR. Paruwasi ni Kamembe, itorero ni irya Beteri. Korali ndirimbamo n'ubundi ni korali Beteri. Korali Beteri, ngira ngo abenshi barayizi. Nayo tuzagira igihe tuganire nabo by'umwihariko. Hanyuma rero tugana ku musozo, reka nanone Jules tumusabe aturirimbire indirimbo imwe, tugenda tugana ku musozo. Murakoze. Ninde uyu myamibabaro usa n'uwamenyereye intimba, nta gikundiro afite, abantu bamwima amaso? Ninjye Jambo wahozeho, nyir'imbaraga zo gukiza, ntare yo mu muryango wa Yuda, mutabazi w'isi yose. Icyo ntagambiriye ni umunsi wo guhoreraho inzigo, mbone n'umwaka wo gucungura abantu banjye uratashye, uri uw'igitangaza Yesu. ijuru barabihamya bati: "Ikuzo n'ishimwe ni iby'Umwana w'Intama, kuko ari we washoboye gucungurira Imana Data wa twese abo mu miryango n'indimi zose zo ku isi. Yiremeye ubwoko bumwe, ishyanga yiguriye amaraso ye, ubwoko bw'abami n'abatambyi bihoraho." Marayika arabaza ati: "Ninde wabumbura iki gitabo?" Yesu Umwana w'Intama aritanga arakibumbura. Mu ijuru babibonye batangazwa n'ubwo bwitange, bahera ko bafata inanga zabo bararirimba bati: "Icyubahiro n'ubutware, imbaraga no guhimbazwa n'iby'iyicaye ku ntebe n'iby'Umwana w'Iteka." Uri uw'igitangaza Yesu, abo mu ijuru barabihamya bati: "Ikuzo n'ishimwe n'iby'Umwana w'Intama, kuko ari we washoboye gucungurira Imana Data wa twese abo mu miryango n'indimi zose zo ku isi. Yiremeye ubwoko bumwe, ishyanga yiguriye amaraso ye, ubwoko bw'abami n'abatambyi bihoraho." Ageze i Gorogota, ahahuriza amahanga yose, twabagombaga gupfa atugabira ubugingo. Yihanganiye isoni n'ububabare bwo ku musaraba, kugira ngo njye nawe twiyunge n'iyaturemye. Oh, twahawe umudendezo ubwo yatubohoraga ingoyi, tuzahora twamamaza iyo mirimo itangaje. Uri uw'igitangaza Yesu, abo mu ijuru barabihamya bati: "Ikuzo n'ishimwe ni iby'Umwana w'Intama, kuko ari we washoboye gucungurira Imana Data wa twese abo mu miryango n'indimi zose zo ku isi. Yiremeye ubwoko bumwe, ishyanga yiguriye amaraso ye, ubwoko bw'abami n'abatambyi bihoraho." Arakoze cyane Jire, nubwo nagiye muvangira nkashyiramo ijwi ntabishoboye cyane, ariko byagenze neza. Jire rero turamushimiye. Hanyuma nk'uko yatubwiye aho akorera umurimo w'Imana, ariko navuge nimero yiwe akoresha ya telefone, umuntu umukeneye ashobora kumubonaho, hanyuma turanayishyira muri comment, ushobora kuyisangamo. Hanyuma nkwibutse, nimba udukurikiye ukaba utarakora subscribe, ushobora kubikora nonaha ukabona ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye. Turabategurira kuzaganiriza abavugabutumwa benshi bagiye batandukanye. Ndakwizeza yuko nukora subscribe utazabyicuza, ahubwo uzabona inyungu yabyo. Hanyuma. muri comment utubwire icyo wifuza twakora ubutaha cyaba cyiza kurushaho. Niba hari icyo ushima nanone kandi ntugende utabikoze. Niba washimye ibyo dukora, wibuke no gukanda like. Jules rero, tubwire nimero ugushaka ashobora kukubonaho, nta kibazo. Murakoze. Nimero ni 078617 6693. Yego, isubiremo rimwe. 0786 17 66 93. Arakoze cyane rero. Hanyuma Jules rero, reka tugushimire cyane. Murakoze cyane. Twizeye ko na n'ubutaha nitugutumira utazabura kuboneka. Yego, nzabona. Hanyuma kandi Uwiteka akomeza gushyigikire mu mishinga myinshi ufite imbere. Nk'uko twatangiye tubivuga, uritegura kuva muri cyiciro kimwe ujya mu kindi. Imana igushyigikire kandi n'abagukurikiye babonye ubutumwa bwiza bakabinezererwa rwose, mumushyigikire kandi Imana izabahereza umugisha. Reka rero dushimire abadukurikiye mwese, tubifurije amahoro y'Imana, mukomeze kugubwa neza aho muri hose. Imana ibahe umugisha, murakoze.